ngo Vestina yarabyaye mu ibanga rikomeye cyane. Ese yatwise mu bana? Igihugu byarananungwe n'ibyo bintu bya mbere byananungwe muri ubu buzima. Ese ko twabanye afite umugabo ntabwo ahora gutwita tubana. Sirena abantu bakomeje kugenda bavuga ngo azabana na Dorokasi. Kumbura mukobwa n'ubundi yajyaga aza kubasura mwari musanzwe mumuzi. Je nari nsanzwe muzi. Wajya kumubona he? Kandi ari nanabizi bazanye kwa Vestina. Bazaga ke barabiganira. Nyine numva kabwire Vestina turiya niyo nshaka kuzagira umugore. Abati se Ayisha ntayisha ni umushuti wanjye nibyo tuba twikinira ntago ariwe tuzaba. Hello guys, nitwa Babi Gikomango mu Muyahudi. Abanyarwandakazi mbahaye ikaze kandi babwira ngo mukomeze kugira ibihe byiza aho muherereye hose. Imana ibahezagize, mukore subscribe ku Mutako TV show. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze mwebwe muhora mubana natwe umunsi ku munsi. Hari haciye iminsi tutabonana ariko ndizera ko noneho uyu munsi bwo tubonana. Dere nguyu wa mukozi wa Vestina ariko noneho ndabona yarabyibushye cyane. Menye bari kunywa igikoma shaho ngo Vestina yarabyaye, igikoma kiri kuhagera cyane. Niko bimeze bite? Ongerejwe uvuge cyane. Meze neza cyane. Umeze neza cyane. Ko wabyibushye igikoma muri kukinywa? Yesu yakoze ibitangaza, turi kunywa ku masaka y'umubyeyi. Muri kunywa ku masaka y'umubyeyi. Ariko none se kabandi bibera hanze wowe ukaba wibera ino mu Rwanda muhuza gutera ubu kinywa gute? N'ubundi twagiye tuganira kenshi bati ntacyo nzajya ngo nkwime ntiwambereye umwana mwiza. Buri hari kuntu ntiwambereye umwana mwiza? Wambereye umwana mubi, hari ukuntu Yesu ajya abigenza nyine akakoherereza. Momo irasoni. Vestina amakuru ye muraherukanye? Vestina amakuru ni meza nyine duheruka. Yabyaye amahoro? Yabyaye amahoro nari bito. Inda yagize mugwa nabi bitewe n'ibijugujugu n'abantu bintu bavugaga ibigambo by'abantu. Buriya niyo mpamvu ngewe rero ntago nkunda ibintu abantu baganira byose. Iyo ugiye mu by'Imana nayo ijya mu byawe. Nta kintu yabaye. Nta kintu yabaye. Kugeza ubwo atari yaronsa nta kibazo. Aronsa amashereka ubu baronka baranya baranyara. Si ku mwana we yabyaye bavugara aramenyereye inshingano z'umubyeyi. Oya ngo y'uruhinja rwavutse barabaza ababyeyi babo ati umwana aranyara aronka nyine ubwo byose. Ubwo nibyo arimo ko ntago ndabyara ngo bimenye kubwo nuko bimeze. Nuko bimeze. Yego. Ejo bundi rero inkuru tuba zirasakaye ngo Vestina yarabyaye mu ibanga rikomeye cyane. Ese yatwise mu bana? Igihugu byarananungwe n'ibyo bintu bya mbere byananungwe muri ubu buzima. Ese ko twabanye afite umugabo ntabwo ahora gutwita tubana. Yatwise tubana ko arabanaga n'umugabo. Yabanaga n'umugabo. Ese umugani akosha umugani w'abantu. Ibyo byo gutwita ubu nibwo byacu bitwaye biranatureba. Ibikwiye no kudushimisha kuruta ibindi ni uko abantu barabyaye. Ntabwo wahingiye ubusa. Ntabwo warahingiye ubusa. Niko none se mubana byibuza wajya kubona yacitse intege nk'umuntu wasamye. Hari ukuntu umubyeyi utono tw'udusesemi, umunaniro hato na hato, kuryama kenshi, kuvuga makeya, umunaniro, utuntu two gutoranya bitewe n'umwana nyine ibyo amutegeka. Ibyo bintu byajyaga bimubaho mu bana cyangwa ujya ugumya kugira ibanga nka kera? Ibyo ni ibyo nyine biterwa n'icyo umuntu akunda cyangwa icyo yanga. Nyine hari ukuntu wenda bayikundira nk'amadegede ariko yamara gusama ugasanga ari kwikundira ibijumba byokeje. Yikundiraga imbada z'imusanze, yahoraga ahamagara Dorokasi akinzanira kuri za mbada. Reka nta kintu yari yaratwitiye imbada. Imbada cyo kwivuko cyo cyari cyaramwoka. None se iyo yibereye irwota amasimbi imbada yazikuraga y'umwuka byaramwe k'imbada ngira ngo wenda ni ibintu umuco nyarwanda wishyiriyeho kuko abanyarwanda bazi kwishakira ibintu bibatunga bibagaburira kandi binababereye. Ngira ngo imbada ntibazikora mu ngano niba atari mu masakara bazikora mu kinge. Sinanarya n'imbada numva babivuga gutyo gusa. Ariko n'ubigize icyo babikoramo
nanjye mbona ndya nyine ntabwo nzi ko babikora cyaba bikora mu myumbati ntabwo mbizi ntabwo nzi ikintu babikora dukirereho ka karirimbo rero bita harya bakita gute wari urimo wumva na mukanya ihangane muvandimwe wowe urimo gucogora kubera ibyo uhuye nabyo umutima ukananirwa hari biza bikugana utazaho biturutse ariko uzajye wibuka hariho ukurwanira ayo majwi wumva imbere nakubuze gukomeza naho intare ziziritse zikangwa n'imitonemo ntutinye muvandimwe ukangwa n'igicuku cya nyuma inkoko yabika itabika humura gucya bwo buzacya humura gucya bwo buzacya gusa nyine ikindi namaze kubona ko nyine Vestine amaze kumbwira ko atazagaruka mu Rwanda ubuzima agiye kubukomezanya n'umufasha we mu bihugu byo hanze reka genda breaking news icyo ni igihuha ntabwo ntacyemera ariko ahantu haba umubyeyi haba barumuna bawe haba mama wawe umuryango ibiki urumva ari hehe oya pa ibyo ntabyo nemera njyewe oya ibyo tubyibonera ahubwo reka nkubwire ibyo unyibwirira oya reka nkubwire ibyo unyibwirira ibya Irene wabibonye kandi nyine rero wabimbwiye ko Irene yasohoye vitansiyo agomba guhitamo yasohoye vitansiyo vitansiyo itariki y'ubukwe nyine ariko noneho naragoye yego niko Irene wowe ntabwo wari witeze ko ashobora kurushingana na Dorcas oya Irene yarazaga mu rugo baganiraga nande nyine na ba Vestine nyine baganira yuko bari no muri Canada hari none subundi bakorana bataganira hari aka video bigeze gukora bavuga ngo ashatse mwene runaka niki nyine hari aka video akoranye na Vestine na Dorcas Irene abantu bakomeje kugenda bavuga ngo azabana na Dorcas kumbura mukobwa nubundi yajyaga aza kubasura mwari musanzwe mumuzi je nari nsanzwe muzi wajya kumubona he kandi ari nanabizi bazanye kwa Vestine bazaga ke barabiganira nyine numva kabwire Vestine aturiya niyo nshaka kuzagira umugore abati se ayisha ntayisha ni umushuti wanjye nibyo tuba twikinira ntago ariwe tuzaba nshaka kuzabatungura kumbi abakristo basigaye bakora ibyo bintu nabyo mwibanga bagakora amapuraka nk'ayo ngayo tukaba muri ibyo none se Dorcas nuza Vestine we yabivugaga gute nawe ati nyine uzahitemo neza ntuzahitemo nabi uzahitemo ukundize kandi uzakora ibigushimisha Vestine rero ngo yakubwiye gute kamwe gakuru wahuze uririmba twari tuganira byinshi narambwira ati ntitwabanye nabi dore ejo niko yambwiye kuri telefone anyanditse kuri WhatsApp dore Irene agiye gukora ubukwe nzahita muguha aba ariwe mujya kubana kuko ariwe nyine waba uzi azavuga ati ntabwo ati turaziranye yarasanzwe aba kwa Vestine niyo nazanye mu menyera ubu tuvugana ugiye kujya ukora kwa Irene yego niba bakoze ubukwe nyine ubwo ni nyokobuja si ubwo se niyatangiye ubwo ntiyaba yabanyokobuja ubirene ni sobuja gira ikintu ubwira nyokobuja rero ugire n'icyo ubwira na sobuja bibaza nyine tubane neza nta ribi tubane neza nta ribi nta karirimbo washyiriraho Ayisha Ayisha w'igicucu oya bivuga utari guseka bivuga uri seri Ayisha w'igicucu yongoreye nyina ati dore mari ndakuze ugasubiremo ngero uvuge cyane Ayisha w'igicucu yongoreye nyina ati dore mari ndakuze ni munshakire umugabo isi yose imerekeze twinywera agafanta dore kakajene
kaje kunereka kageze Nairobi gasanga mama araceka arawuceka ngayisha wiki Aisha w'igicucu nyine bwo sorry sawa urakoze cyane murakoze